Tumuzane, tumuzane, tumuzane. Jesikizo wa mipango, tugomba kumuzana. Umuhungu w'Igikondo, tumuzane, tumuzane. Ubundi Jesikizo, umuhungu w'igihe za Senkizito, ayo nangiye kumuzana aka kanya tutaragira ngo tumuzane. Nshaka ko tuzana umuntu bita Jesikizo wa mipango, tukareba ninde bakundanye muri ko se umuvandimwe yarakora ko ngize ubwoba. Umuntu wiganye na Jesikizo wa mipango muri segonderi arasabwa kuza muri DM yanjye akamubwira ngo: "Jesikizo twariganye, twize ku kigo kimwe aha n'aha. Jesikizo yarameze gutya ku ishuri, dore umukobwa bakundanye." Nicyo cyonyine usabwa. Jesikizo wa mipango tumuzane, tumuzane. Mwaramunsabye cyane, mugira ngo njye narabitinye. Tugomba kumuzana. Tumuzane, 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 tumuzane. Jesikizo wa mipango tumuzane. Mbibutsa ko ahantu heza wagura ibikoresho byiza bya elegitoronike nta handi hantu, ni muri Tagire Electronics. Tagire Electronics mu mujyi hariya mu nzu ya Mateus. Reka tuzane Kasuku insuku. Turakuzana sha. Ushobora kugira ngo ntabwo ndi bukuzane insuku, ukagira ngo ni blague, ugashaka kuzana bya bintu ngo uri uw'Igikondo. Nanjye ndaje nkwereke uburyo bikorwa, papa. Sibyo? Ibyo bintu byihorere, Jesikizo, byihorere. Tumuzane, tumuzane, tumuzane. Umuvandimwe bita Wironja, Wironja ntabwo waba wamumenye, ni umuvandimwe bita Kasuku wa mipango. Jesikizo wa mipango ubu ngubu twamuzanye. Reka izina Kasuku tube turyihoreye, tuvuge Wironja. Ese ubundi Wironja, wiriwe? Wishaka kubeshya, ntabwo wiriwe. Ntabwo se waba wiriwe? Naje se? Oya, ntabwo wiriwe, uririrwa mu kanya byibura. Umuvandimwe Jesikizo wa mipango, abantu bata nongeye mvuze Jesikizo kubera iki se? Ndogeye mwise Jesikizo kandi ari Wironja. Umuvandimwe Wironja, abantu batabizi, ni umuvandimwe. Ntitujye muri story ye cyane, ibintu bajya bavuga byo muri Kongo tubyihorere, katuvuge ibyo mu Rwanda. Jesikizo ni umwana w'Igikondo, ngo ni umuvandimwe w'Igikondo. Abajya babeshya ibintu, bajya babeshya ngo byo muri Kongo baba babeshya. Jesikizo ni Umunyarwanda wavukiye Igikondo. Wironja yavukiye Igikondo. Harya yavukiye epi? Ni mu Gatenga, mu Gitega. Umuntu mubura yavukiye ngo mu Gitega. Jesikizo, reka tujye muri segonderi ye rero. Muri segonderi ye yatangiye yiga Nyagatare, yiga Nyagatare, biza kuba ngombwa ko ava ajya kwiga i Rwamagana. Yiga i Rwamagana cyitwa APEGA Gahengeri. Abantu babizi baraza kutubwira koko nimba mbeshya. Abantu babizi baraza Jesikizo yize APEGA Gahengeri, yiga indimi n'ubuvanganzo. Ubwo yize ibintu by'Icyongereza, Igifaransa, Igiswahili, ibintu nk'ibyo ngibyo. Urabizi Jesikizo ukuntu igira jerekone cyane, aho kigira jerekone biriya bintu utarabyize. Jesikizo yiga APEGA Gahengeri, yarananutse cyane, papa. Jesikizo bamupimye ibiri icyo gihe, master abo ni wamuha ano makuru. Jesikizo bamupimye ibiro, bamusanganye ibiro 29. Njye nari mpari, ngo n'amagarama 3, ngo nibyo bintu bamusanganye. Yure gupita nyine gatuye ngo gacecetse katanavuga. Buriya Jesikizo yigaragambije asoje kwiga nyine. Ngo Jesikizo ntabwo yarazi, nta nubwo yarazi ngo yiga APEGA Gahengeri. Hari umuvandimwe bita Viatori wigeze gukubita Jesikizo mu mabinga, ngo Jesikizo nicyo kintu atazibagirwa. Buriya Jesikizo unamubajije ngo: "Muri segondere mbwira ikintu wahuye nacyo," ntiyakubwira ngo amasomo yarananiye, ntiyakubwira ngo nakurikiraga uwa nyuma, ntiyakubwiraga ibiki, yahita akubwira ngo yamukubise urushyi, ngo mukubite umujya, ngo nabyo byatumye yiheba. Ibintu byo gutukana bimuzamo cyane, ngo bimuzamo cyane cyane. Ngo Jesikizo wa mipango, buriya ikindi kintu utari uzi, yagerageje gutereta umukobwa bitaga Diane, ngo niwe mukobwa wenyine yagerageje gutereta muri segonderi ye kuva yatangira kwiga akarinda asoza. Ngo ariko ikintu cyamubayeho, na kano kanya Jesikizo agira ubwoba bw'abakobwa, gatinya abakobwa ku rwego rwo hejuru. Ngo amagambo Diane yamubwiye, ngo aricara aramubwira: "Wironda." Urumva je nyine yagiye amubwira kwa kundi kwe, urumva ukuntu biba bimeze nyine, aramubwira ibiki n'ibiki byose, ngo "Wironda." Diane ngo yatangije iri jambo gutya agiye kubwira Diane, twivuga ni "Wironda." Jessica icyo gihe yari afite amatwi anameze gutya, yaragaragara ko yari afite amatwi biri sérieux. Arambwira ati: "Wironda." Jessica yari afite discipline, pereza gukundana nawe ntibyashoboka, kuko Jessica nyine nawe yarabyivugiye ngo igihe Jessica asoza nibwo yatangiye gukoresha ibintu bya Facebook, yatangiye gukoresha Facebook ye kasiziyemo. Jessica buriya kera ari umusitari kuri Facebook. Ngo noneho ngo Jessica, ngo Diane aramubwira ati: "Umva Wironda, gukundana nawe ntibyashoboka." Amubwira utugambo twinshi gurakabwa nyine, amubwira amagambo menshi yo kumukatira. Ngo Jessica bamukubise baketi, ngo n'ubu ngubu iyo umubwiye Diane, niba ugira ngo ndabeshye, uzahamagare Jessica uvuge ngo "Diane," ahita agukupa, agahita ajya kuryama, akirukanka, atinya amazina Diane hasi hejuru. Jessica umubwira Diane, reka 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 reka. Jessica izo story yo muri segonderi, umva, nta kindi kintu Jessica, nta kindi kintu cya danger nyine muri segonderi. Jessica yari acecetse ari aho ngaho. Ari umuntu uri kwigira indimi n'ubuvanganzo byiwe, arinda asoza piga agahenge. Nta n'umuntu wari umuzi mu kigo nyine, ibintu byinshi cyane bari yari aho ngaho nyine. Jay nta segonderi, nta gikabyo yagiraga. Gutukana ubundi byiza atangiye ageze kuri Instagram, kuri Facebook. Buriya Jessica, umuntu wundi wamukatiye ni umuntu bitaga Young Grace.